muraho murakoma amashyo iramata nabo kuyako ikaze ku mateka nyarwanda nanjye nkaba wigaba wankwakuze abagabekazi b'u Rwanda basimbutse urwo kunyweshwa. Ubushize barabeye hamwe abagabekazi b'u Rwanda batwawe n'urupfu rwo kunyweshwa nyuma y'aho abahungu babo bari bafatanyije gutwara ingoma babaga batanze naho bagena bakiriho. Abo twabonye bapfuye urwo rupfu harimo umugabekazi Nyiraruganzu, Nyakanga, Nyiramibambwe, Nyiratamba na Nyiramavugo Nyiramongi. Ariko burya hari n'abarusimbutse nka Nyaruganzu Nyirarumaga. Nyirarumaga ni umwe mu bihangange bikomoka mu muryango mugari w'Abasinga basangwa butaka. Inkomoko ikaba ari Igihogwe mu Buriza uri mu murenge wa Jari w'akarere ka Gasabo. Akomoka ku Basinga b'Ikiruri muri Nyaruguru bahatujwe na Yuhi wa gatatu Mazimpaka watwaye u Rwanda ahasaga mu mwaka w'1642 kugeza 1675. Nyirarumaga yabaye umugabekazi w'ingoboka wa Ruganzu Ndori nyuma y'aho nyina Nyabacuzi bagombaga kwimana ingoma apfiriye mu miko y'abakobwa ubwo bene Gahima barwaniraga ingoma n'umugabo we Ndahiro Cyamatare wari umwami w'u Rwanda Kahama. Yatwaranye ingoma na Ruganzu Ndori asaga mu 1510 kugeza mu 1543. Nyuma y'uko Ruganzu Ndori atanga ingoma asaga mu 1543 byari ihame ku Nyarumaga arekura ingoma akananyweshwa akabisa Nyirakabogo akimana ingoma n'umuhungu we Semugeshi. Abiru nabo babuze ko babyifatamo kuko Nyarumaga ari umuntu utinyitse kuri bo kandi umunyacyubahiro kubera ibyo yakoreye u Rwanda ntashaka kumuhangana mu nyweshe bityo atanga ingoma. Ab'ibwami bari bakuriwe n'umwiru mukuru Mpande ya Rusanga bakomeza kubirebera iyo ntibagira umwanzo n'umwe babifatira mu gihe gisaga imyaka 3 yose. Nyirakabogo nyina wa Semugeshi ishyari riramuganza cyane nk'udashaka ko Nyarumaga mu maso ye kuko yarakuzwe na rubanda agasanga atahabwa icyubahiro cy'ubugabekazi Nyarumaga gihari nubwo bwose yaratagifite ikamba ry'ubugabekazi. Nuko Semugeshi abura umwiru wamwimika akamuha inyonga no kuvuga ibimenyetso by'ubwami ngo abe umugenga w'ingoma y'u Rwanda. Mpande ya Rusanga wari umwiru mukuru w'ingoma ya Ndori niwe wafashe iya mbere mu kwanga kwimika Semugeshi ahubwo ahitamo no guhunga ajya gutura hitwa Icyotamakara cy'Ibuhanga ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi uri mu murenge wa Ntyazo wo mu karere ka Nyanza. Semugeshi yitabaje Mutaga Nyamubi umwami w'u Burundi wari inshuti ya Ndori amuhabira bo kumwimika barimo Nyamwonda wa Rurenge na Gahenda ka Nyabayobya ngo bajye kumwimika. Bitewe nuko Semugeshi yimitswe bitajyanye n'ubwiru bw'u Rwanda yahuye n'akaga gakomeye cyane urwara ijisho rirabyimba yitamikwamo n'ikintu kimeze nk'umwashi n'inkingi mu gisenge cy'inzu yayitambikamo ikintu kimeze nk'ukwezi. Abaturage b'u Rwanda nabo ntibabonye amahwemo bahuye n'amahano y'umuze utarigeze ubaho bokamwa n'inzara n'indwara z'ibinyoro n'ibisebe by'umufundo amatungo arasogobwa arafarashira. Abantu ba hafi ba Semugeshi bari aho bati nimushake Mpande ya Rusanga niwe uzaduha umuzi n'umuhamuro w'izi manza zagwiriye u Rwanda kuko nawe n'umwe mu bakuru dufite bahamura umuti y'ibi byorezo. Byongeye kandi ni umwiru mukuru w'ingoma. Nuko umwami Semugeshi atuma abantu ngo babaririze aho Mpande ya Rusanga yabaherereye. Kera kaba yarashyiragera ibwami asanga uburyo bamwimitse butabaho ahubwo ari uburyo bwo gutongera u Rwanda ibyago Semugeshi yaratangiranye ingoma. Mpande ya Rusanga yegereye Nyarumaga aramubwira ati impamvu igihugu cyahuye n'akaga kiriya mize n'amapfakaze nari amarira ya Nyirakabogo urararira ko wanze kurekura ingoma none kugira ngo igihugu gikire nuko amarira ya Nyirakabogo yakama kuko nta mugisha wo guhora umugabekazi yerera mu gihugu. Iyo umugabekazi atanyweshejwe ngo atangare kuri ingoma ahitamo guhunga igihugu akaba nk'igicibwa kitazagaruka i Rwanda by'iteka ryose. None rero fata inzira uhunge uve mu gihugu ujye i Burundi ubise Nyirakabogo n'umuhungu we bima ingoma kuko nta bagabekazi babiri ku ngoma imwe nta mugabekazi w'imunda akiriho. Nyirarumaga ashorera inka ze ashyira nzira n'abajebe b'ibyendajuru bacikira i Burundi bamukiye ku cyambu cya Kagoma ubu ni mu murenge wa Nyagisozi mu karere ka Nyaruguru. Mpande ya Rusanga abwira abakobwa b'ibyendajuru na Nyirarumaga ati nimuze mujye muri ubu bwato n'inka zanyu mwambuke mwigire i Burundi mu Rwanda nta mwanya mukihafite.
nuko babaje ba Nyirarumaga bikira mu bwato bambuka Akagera n'inka zabo bigira i Burundi, ari naho Nyarumaga yaguye n'abajabe. Nuko Mpande ya Rusanga amaze kubambutsa abasezera hagaruka i Rwanda aza kwimika Semugeshi. Uko niko Nyarumaga yarokotse urupfu rwo kunyweshwa rwari umutegereje nyuma y'aho yari abereye umugabekazi Ruganzu Ndoli atangiye ingoma. Undi ni Nyiramavugo wa gatatu Kankazi. Nyiramavugo Kankazi ni mwene Mbanzabigwi bya Rwakagara na Nyiranteko ya Nzaguru. Amacishirizo y'ivuka rye agaragaza ko yavutse ahinga 1890 agatanga 1923, akaba yari mubyara wa Musinga. Nyiramavugo Kankazi niwe mugore wa mbere umwami Musinga yashatse. Muri Werurwe 1911 yababyaranye Rudahigwa nk'umwana w'ikinege Kankazi yabyaye mu mateka ye. Ubwo yabatizwaga n'umwami Rudahigwa hamwe na Gicanda ku ya 14 Ukwakira 1943 yahawe izina rya Radegonde. Ubwo umwami Musinga bamucaga ku ngoma muri 1931, umuhungu we Rudahigwa akiba ingoma, Kankazi yamubereye umugabekazi nka nyina wamubyaye. Niwe mugabekazi watangiranye n'iterambere ryo kugendera mu ndege ubwo yaherekezaga Rudahigwa mu rugendo yagiriye i Buruseli mu Bubiligi, ubwo bari bitabiriye imurikabikorwa ryabereye mu mwaka wa 1958. Ubwo umwami Mutara Rudahigwa yatangaga bitunguranye ku ya 25 Nyakanga 1959 yazunguwe na murumuna we Ndahindurwa, nyina Mukashema ahita afata intebe y'ubugabekazi. Kankazi aba umuturage usanzwe akomeza gutura iwe Ishyogo. Bitewe n'uko ubwiru n'imihango yabwo yakuweho n'abakoloni b'Ababiligi mu 1925 n'abiroka baraciwe muri uwo murimo, Kankazi nawe yigeze amutunga urutoki cyangwa ngo ahirahira agira n'agatima ko kumutekereza nk'ukwiye kunyweshwa ngo abise mukeba we Mukashema yimane n'umuhungu we Ndahindurwa. Nyuma yaho 1959 mu Rwanda hadukiye imvururu zibasiye Abatutsi zikabica abandi zikabatwikira bagahunga u Rwanda. Kankazi Radegonde yabanje guhungira muri Kongo, nyuma aza guhungira mu Burundi aho yatuye mu mujyi wa Bujumbura. Nyiramavugo Kankazi Radegonde yatanze mu 1983 ari mu kigero cy'imyaka 83. Yatanze atongeye gukoza ikirenge cye mu Rwanda kuva yarusohoka mu 1961. Yabaye ubwo mu bagabekazi b'u Rwanda basimutse bwo kunyweshwa, ubundi rwakorewe abagera kuri 3. Turagushimira cyane ko dukurikiye, tubiha agaciro cyane, ujye utubwirira n'abandi. Ndatekereza ko amaze gukanda kuri subscribe no kunzogera. Nanone mu gihe wumva wishimiye ibyo twakoze wajya ukanda kuri like cyangwa se ukatwandikira muri comment. Ushobora no kutubwira uti muzatubwire no ku mateka y'akana ko ibunaka cyangwa ibyabereye aha n'aha. Tukurarikiye gukomeza gukurikirana ibindi tugenda dushyiraho. Erega n'ubundi gutazi yava ntiyamenya n'iyajya.